yaje afata icyitwa abahosta bose adimba hasi muri indaya. mu gihe abantu mwakomeje kwibaza ngo icyitwa abahosta baba bakora iki, yamaze guca impaka avuga ko abahosta nabashimisha abakiriya mu tubari cyangwa ahandi bababyinira ubwo bayateguye n'ibiremwa bigenzi bari busengerera abantu n'ibyo ngibyo. Ofete reka nkubwiza ukuri ngiye kuvuga ijambo bibabaza n'ubabaza please. Ubundi hosting ni uburayi, ni ukuvuga ngo icyo bakora abana b'abakobwa baraza hakaza abagabo b'ibirara sibyo bakabazanira abandi bakobwa bari aho ngaho bari butahane nk'abayisikoti babo. Okay, abayisikoti ni abaraza. afashe Muyango ahita muhindura indaya. uwo Muyango amaze kugura imodoka ebyiri azikuye mu cyitwa hosting. Judy yakuyemo iki? Kimenyi Tito se mubo yakuyemo iki? amaze gukuramo inzu ebyiri hariya mu Busanza, uretse ko amakuru afite imwe ejo bundi yayigurishije bitewe n'ubukene. Abahosta banacuruza abana b'abakobwa. Niba koko uwa hostinze yego atumira abagabo nkuko Kenisi yabivuze bafite ku mufuka yego twego wenda tubikosore mu mvugo nitubita ibirara yego none umuhosta nawe akazana abandi bakobwa yego kandi batagize ikindi bazanye araza